Reka mbashimire mwese mukomeje kudukurikirana muri hirya no hino mu bice bitandukanye, abari hakurya y'amazi magari, abari mu karere igihugu cyacu giherereyemo, n'abari mu gihugu cyacu bagize, abari mu bice bigize impande enye z'igihugu cyacu: amajyepfo, amajyaruguru, uburasirazuba n'uburengerazuba. Mbasuhuze kandi mbifuriza gukomeza kugubwa neza, mbifuriza kugira umunsi mwiza, mbifuriza kugira ibihe byiza. Abagiye mu kazi, mbifuriza kugira guhirwa n'akazi mwagiyemo, mukagiriremo umugisha, n'abasigaye mu rugo bari gukora imirimo itandukanye, mbifurije kugira umunsi mwiza no kugira ibihe byiza muri rusange. Aka kanya rero ni kakanya tubabwira amateka y'abasitari batandukanye. Ubu uyu munsi tubabwira ku musitari mukunze muri benshi, uri kugaragara muri filime y'uruhererekane abantu bari gukunda muri iyi minsi cyane. Abantu benshi iyo bumvishije iki kinanga cyangwa se iyi ndirimbo, usanga bibaza: noneho Professor atuzaniye iki? La Casa de Papel yajemo iki? Ni iki gishyashya muri uyu mwaka cyangwa se muri iyi season kijemo? Uyu munsi rero tubabwiye ku mateka ya El Professora, umugabo muri iyi filime ugaragaramo ategura ubujura bw'amafaranga, ategura kwiba banki. Ariko mu kwiba iyo banki yifashisha n'ubundi, kuko abona atazabikora wenyine, yifashisha n'abandi bantu umunani bazafatanya nawe kwiba iyo banki. Ariko igitangaje, uwo mugabo muri season ya mbere n'iya kabiri usanga mu guhitamo abantu azifashisha mu kwiba banki, ahitamo ba bantu, wa muntu uba udafite ikintu cyo guhomba, wa muntu uba usanga n'ubundi ni arahigwa na leta, cyangwa se hahandi uvuga ngo n'ubundi ndamutse mfashwe mu bujura ngiye gukora cyangwa se mu byo ngiye gukora, n'ubundi ntacyo nahomba. Nibo bantu yifashisha. Ugasanga nyine muri season ya mbere n'iya kabiri yifashishamo abo bantu, kandi ugasanga ubujura bwe bwabaye successful, bakiba bikarangira, bagacika bakagenda. Uwo mugabo rero El Professor niwe tugiye kukubwira amateka ye muri aka kanya. Ubusanzwe amazina ye muri rusange yitwa Alvaro Antonio Gracia Morte, waje kuyihindura agahitamo kwitwa Alvaro Morte. Ni umugabo w'imyaka 45, kuko yavutse ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa kabiri mu 1975. El Professor ni umugabo muremure, kuko apima metero na santimetero 43, afite ibiro 75. Ni umukinnyi wa filime, akaba umuproducer, akaba n'umudirector w'amafilme atandukanye. El Professor rero ni umugabo kuko arubatse, yagize amahirwe yo gushakana n'umugore uri muri kariyeri ye n'ubundi. Umugore we witwa Blanca Clementina akora amasitiri atandukanye, akaba n'umu actress nawe ukina amafilme atandukanye, akaba n'umu producer. Ibyo rero byarabahiriye, kuko byaje kurangira bakoze kampani, we n'umugabo wiwe, kampani ikina amatiyatre cyangwa se amafilme atandukanye bise 300 Pistols, cyangwa se amapistori 300. Ni umugore babyaranye abana babiri, umuhungu n'umukobwa b'impanga. Umuhungu akitwa Leoni n'umukobwa akitwa Julieta. El Professor muri ibyo akora byose, harimo gukina amafilme, harimo ibindi bintu bitandukanye aba yakoze, usanga kuri konti ye afiteho amadolari miliyoni 2 z'amanyamerika, harimo no kuba nayo akura nyine muri filime ya La Casa de Papel. Rero ku abantu benshi, bitewe n'uwo mugabo batangaza, bitewe n'uwo mugabo ibintu byo akora muri filime, bitewe n'uburyo ategura filime yiwe, bitewe n'uburyo ki anayikinamo, abantu benshi bibaza niba se amashuri ye yize gute, byagenze gute, avuka he, umuryango umeze gute. Ibyo rero nibyo ngiye kubabwira. Professor avuka mu gace bita Algeciras muri Espagne y'Amajyepfo. Amashuri abanza yize mu ishuri ry'ubugeni, niko nabyita, rya Cordoba, kuko ni ishuri bigamo ibijyanye no gushushanya, ibintu bijyanye n'amatiatre. Amashuri ye yisumbuye nayo yakomereza n'ubundi muri iryo shuri rya Cordoba, ishuri n'ubundi riherereye muri Espagne y'Amajyepfo mu gace bita Andalusia. Ni ishuri n'ubundi yakomeje gukurizamo impano yiwe, nyuma aza kubona bourse yo kujya kwiga muri kaminuza, aho yagiye muri Finland, ajya kwiga muri kaminuza ya Tampere nyine iherereye aho n'ubundi muri Finland. Ni ishuri n'ubundi yakomerejemo kwimenyereza gukina amateatre, kuba kugira ngo abe umuspecialiste mu gukina amafilm atandukanye, n'uburyo ki yamanaginga stage, ari kuri stage uburyo ki yakwitwara. Yaje n'ubundi kubyimenyereza muri iyo kaminuza, aho yatangiye ari umunyeshuri, biza kurangira abaye umu researcher nyine, agiye gukora ama research atandukanye. Ni umugabo watangiye gukina amafilmu n'amateatire akiri mutoya, kuko ku myaka ye 17 yakinaga uduteatire nko mu mashuri aho yigaga, akina amateatire atandukanye. Mu mwaka w'2002 nibwo yatangiye gukina amafilmu aca ku mateleviziyo atandukanye yo muri Espagne, filmu zitandukanye harimo nk'amaseri yitwa Hospital Central n'andi mafilmu menshi atandukanye. Mu mwaka w'2011 rero, ubwo El Profesor yatekerezaga ko agiye kugera ku ntsinzi z'indoto ziwe, ntabwo byamugendekeye neza, kuko yaje kugira uburwayi, arwara akaguru, arwara ikibyimba mu kaguru cyamugejeje kure, kuko we yanatekerezaga ko ashobora gupfa, kuko we ku giti cye yatekerezaga ko akaguru ke bashobora no kugaca, ariko nyine akibaza ko agiye gupfa nyine atageze ku ndoto ze, ariko akavuga ko agomba gupfa nyine yihanganye, yitonze, acecetse, mbega muri rusange. Ntabwo ariko byaje kugenda rero, kuko yaje kuvurwa arakira, agaruka mu kibuga, ho mu 2012 yakinnye filime y'uruhererekane yacaga kuri televiziyo zo muri Espagne yitwa Bandolero. El Profesor twavuga ko intsinzi y'indoto ze yatangiye ubwo Alex Pina, umu director wa film ya La Casa de Papel, ubwo yamusinyishaga gukina muri iyo film y'uruhererekane ica kuri Netflix, abantu benshi benshi cyane bari gukunda. Professor rero yamaraga gusinya contrat na Alex Pina gukina muri filime ya La Casa de Papel, nibwo batangiye season ya mbere n'iya kabiri, bategura ubujura bw'amafaranga abahira, kuko byaje kurangira koko aya mafaranga bibye banki, amafaranga barayatwara. Si n'amafaranga gusa batwaye, kuko ahubwo yaje kurangira atwaye n'umupolisikazi wamukurikiranaga, wari uri ku kirego cyo kumuhiga, birangira amwegukanye. Nubwo yegukanye uwo mupolisikazi, umwe muri abo bajura bibanye yaje gufatwa, biba ngombwa ko bategura ubundi bujura kugira ngo babashe gutabara cyangwa se gufunguza uwo mugenzi wabo bari bafashe. Biba ngombwa ko bategura ubujura bwo kwiba Banki Nationale ya Espagne. Muri season ya gatatu n'iya kane ntabwo byaboroheye. Iya gatanu utegereje kureba se bizagenda gute, se koko iyo banki bazayiba bayisohokemo amahoro? Ndakeka ni ibintu mwese mwese mutegerezanije amatsiko kumenya uko season ya gatanu izaza imeze. El Professor rero ni umugabo ukunda mu buzima busanzwe, uretse kuba ari umukinnyi wa filime, akunda no guplayinga music. Usanga buriya ari mu karuhuko mu rugo, ari kumwe n'abana be barimo baracuranga gitari, cyangwa se akajya ku mazi yiga gusohoka no kubyina, ni ibintu bitandukanye akunda nyine bitandukanye bivuye ku ruhande rwa filime. Reka mbashimire mwese mwadukurikiranye kuri aya mateka ya El Professor, kandi mbibutsa ko comment zanyu zikenewe, ukatubwira uti nshaka ko ubutaha muzankorera umusitari runaka, ndamukunda, nshaka kumenya amateka ye, yakuze ate, byagenze gute, abayeho ate n'ubusanzwe. Ibyo byose biba bikenewe muri comment zanyu mutanga zitandukanye. Reka mbashimire rero, mbifurize kugira ibihe byiza. Mwari kumwe nanjye Esperance ufite ubugingo, kandi guys, don't forget to subscribe.